Papa, waba wibuka ko uno munsi chéri wanjye iwabo bari buze gufata irembo? Ndabyibuka cyane, ndakeka ahubwo wari hafi kugera. Mva, bagiye kuza sha. Chéri wanjye ni umwana mwiza, papa, ntuze kumugora mu nkwano. Zana boyfriend, zana girlfriend, zana best friend, bose muri friend zone. Buenos dias. Bombo clap. Ngo ngaho se G. Papa, urahabona ko chéri wanjye yageze, ahasigaye n'ahanyu nk'ababyeyi. Ibi birana nibyo urambwiye biri buze gufata irembo hano iwanyu? Ndakabura sogokuru wampaye inka, aba ntabwo bambera abakwe. Umva Jeje, wallahi izo nirenga uri kuzana. Ahubwo dupange ibyunguka uve mu magambo. Papa, uyu niwe muhungu nakunze mu buzima bwanjye, n'abanye nawe rero nazarinda mpfa nashatse, kandi sinazakubabara kuba warambujije umunezero wanjye. Ntacyo, reka nubaho umwana wanjye. Ese ubundi urumva muri bumuko ngahe? None se Gringo, urumva iki cyana uzajya ukipevera bikagwamo? Evi, uyu mwana ni diyama kuri njyewe. Sawa, none se tuguhereze iki kugira ngo iyi ninja yawe tuyegukane? Tazava naho iguhombera ikakumurikirana rugumu ho. Ok, reka mbare neza ibyo namutanzeho. Namuriye gardienne, primaire ndetse na secondaire, kandi yigaga ku bigo bihenze. Urebye ni nka miliyoni 2. Miliyoni 2 zose se? Iyi demo ni ikirombe twazajya ducukuramo zahabu? Iryo ryaba ari ishimwe ry'uko nareze neza. Hanyuma se bakubwiye ko iniga yanjye nayorora cyangwa ukeka ko nayahiriraga ibyatsi? Umva G, narareze nanjye, kandi numvaga n'impamvu zo gutanga inkwano, kuko nareze ikigangsta, nawurira kibabisi kandi nkabyumva. None urifuza gutanga iki? Umva, njye nari nitwaje n'agapfunyika. Umva sha, inkwano ni igiye kandi turava hano tuyisangira. Umva sha, ikureho umutwe mu butogose, mu muzanire no mu kirere, izindi muzotsemo burushete, ndetse muteke n'agatogo, icyana kiva hano kinariye. Iri ridemu nitwarisiga ku mbuzi yanjye. Nimba numvise neza, ushatse kuvuga ko umukobwa wanjye yavukiye amezi 9 nk'ay'abandi bana bose? Ushatse kumuka igiki? Nyumvira ikenkera cyazana sababu ndagaswingiye nako. Wallahi umva, turamuka imbuzi ya OG, ndetse kandi turava n'ahangaha tunayisangira. Uzi ukuntu iyo mbuzi ari iji, ni itafu, ni igenge. Uzi ibyanirya? Yesu we! Kembo, mumbwire, uzi ibyanirya? Uyu mukobwa wanjye ubanza atari umunyarwanda pe. Uyu ni umunyarwanda, ahubwo nuko yatawe umuco. Ako Sevier, tujya kuza hano sinakubwiye ngo upfushe ibyo bintu by'amafege n'ubuyoga bwa make ubizanye mu gute ubishyize pembe? Uzita ko umuntu aba ariho G. Reba, kuva Genyero nta fime, imihanda yose nta dometse, kugeza n'aho twafashe ububanyura naho ndakomeza ndapfusha. Basi reka nkurureho rimwe, sibyo? Ngire swag swag. Basi sirizembe, mbabarira upfushe, ubundi nitubona ducomotsa ndagukaraga akarundi k'imiriro, ubundi twineneke arebe Gringo Kempo. Bombo clap. Badoga Kabengera abanyibarutse, aba ni abanyarwanda, ni abanyamahanga, ni imbogo? Papa wanjye, mba ntuje nahejeje G, none nyumviriza uba utangiye kundasira. Mwoka byara, basi nimutuze dukore icyaduteranyirije hano. Si nk'ibyo byose se? Hano twaje gusaba nako gutirura imari yacu ibiri muri iyi mpangu. Ngaho da, umukobwa wanjye birangiye yahindutse igikoresho. Papa wanjye, unyumve fresh sana, cyuki cyawe ni umutungo w'igipeti cyanjye, akaba ari nayo mpamvu nagushitura imbuzi ya OG nemera mu zo ntunze, kuko yo tujya tunahana n'ama freestyle, ni ipampe. Ndanababaye kuba nyiguhaye, ariko kuko nubaha igipeti cyanjye, ndavuga ati reka nemere nyitange, nawe yumve ikintu abakuru tumurusha, nawe ajya yinyesebura. Fata. Ese ubundi iriya hene niyo uri kwita imbuzi? Gira uti imbuzi OG nemera ni umusaza. Shwe shwe, sangira genda, shwe shwe, ni umukwere, ni umuhwere, ni umukwere, ni umuhwere, ni umukwere, ni umukwere, ni umukwere, ni umukwere, ni umukwere, ni umukwere, ni umukwere. Nakubajije, iriya hene niyo bita imbuzi? Fo niyo kabisa, gusa imbuzi yanjye uyimara amapeti yawe yarakoze ifunzo, uyite ihene kandi yifunga bukwasi, yifunga bukwasi, papa wanjye. Kwanza muhaguruke muteye na mwana wanjye ntabwo. Badman Jaja Oromide Wagwan. What you say? Big man, shut up boy. Bombo club. Big man in the house. Ufa wayaza, ufa wapaya kasha sha sha sha. Batman Gengo. Mwe uretse kuba nubaha umukobwa wanjye, Nkaba ntashaka kumubabareza ubuzima. Mwe ntimwakambereye abakwe, mwagakwiye kuba muri iwawe. Iyi kenkera, ubundi abantu uri kurasira izo stuff waba ubazi? Urumide pfusha abantu tuba tumunereye, ariko rero ntubwo twe ko twaje gushiturira icyana kemba. Rero reka duheze, si ufata, reka duheze. Ese ubundi hano ko haje gusaba se w'umwana aherekejwe n'umwana we, ubundi wowe uko byivanze muri ibi? Uyu nawe ni igipeti cyanjye, akaba kirumuna cya Gringo Kembo. Ese ubundi ngo aje kure cyane, aje gusaba se? Nimba ataje gusaba, navuga ikimuzanye, ubundi asohoka agende, dukomeze ibyaduteranyirije hano. Gusa ubundi wa mugani uko nguyeho faster, kandi nkubwiye ngo ugume ibyapa nkuguyeho mu kanya, ubundi twineneke. Nyine nanjye nta gahunda nari mfite yo kwirasa hano, si ufata se? None se bigenze gute? Cunisha numva. Nyine nenje gushitura ya mbuzi ngo tuyijyane mu kazi. Akahe kazi se ji? Ushaka kuyijyana mu kinamba se igufashe koza amakebe? Icyambere, iriya ntiyabasha gutandukanya cyangwa ndetse n'amasabune. Ubwo rero sinzi uburyo iri bugufashe akazi. Ntabwo ari ibyo navugaga. Abantu navugaga ko ari imbuzi y'undi muturanyi yaraje kubanguriza, kandi yari yitwaje n'inyama. Ariko ni gute umuntu aza kubanguriza yitwaje inyama? Inyama nizo zibanguriza? Nanjye binyobere, gusa wasanga ari buze kuzirya mu gihe bategereje ko ihene yabo iri bwime. Navugaga bitanu bana. Ah, kumbi igiye kurya ikindi cyana cy'igihene. Akiriya mbuzi yanjye ko imaze kuba ibici ikazi, namwe ntabwo ariko mubibona ako ntacyo. Nyine nta kazi tuma. Noneho wese mu bikari nari mbwiye mucoma ngo aba yotsa, urebe nimba atarayikuraho steam. Ngayotsa mwana? Ayotsa nyine. Ese iriya mbuzi ko twe twayizanye ngo tuyihereze iyi ngagari, duhereze iguci yaryo, ikaba yanagigiye? Ahubwo ihute, tutaza gusanga mucoma iriya mbuzi yanamuhitanye. Ndabizi, naranayirere. Kani yaseyo. Ok, mureke dukomeze. Hariya ngo umukobwa wanjye ngo uramukwe iki? Imbuzi tu. Ariko ubundi nkawe uruzuye, urifata ukabwira umuntu w'umugabo nk'uyu nguyu wabyaye umwana, akamusharaho ibintu byinshi, ngo uramukwe ihene? Agusha babisi we, kuba wivanze nka COVID, ubundi utakabaye uri muri iyi nama. Ubundi nkawe wakaba uri mu gikoni uri kudutegurira pozo, cyangwa shani wese w'umwana, iyi ngagari ikaba iri mu mandazi ngo yarabyaye yo. Ariko umugisha waba warambyariye. Reka reka reka, umusinga ndarengana. Wanze mwishakemo ngo ni irihe rizembe ryabyaye kiriya kibebe, ubundi dukomeze ibyatuzanye aha ngaha. Kunda cyane, kunda cyane, yamamaye, yamamaye kera cyane, yamamaye, yamamaye kera cyane, kubera cash nyinshi ubu yitwa Conway, kubera cash nyinshi ubu yitwa Conway, yamamaye, yamamaye. That's my boy, my mbuzi bonus jazz. Hola, papito. Yo, vipi musaza? Mucomuramo ubuntu jeze. Umva sha, ndamuroboye. Iyo ni ibintu inkoreye turagakubitwa n'inkuba. Kandi ndakongera. None se iriya mbuzi mukoreye ibiki? Nanjye simbizi pe. Gusa se warayibagiwe iriya mbuzi? Se nubonye uriya mucoma inda afite, ubu wasanga inamutenda. Ngacomoka turasubira. Asa umusa, uzi ko mbabaje. Umva rero papa wanjye, amasaha aradufashe kandi hari umuntu tugiye kuzunga. Izi deal rero zo gushitira iki cyana tukaba tuzipubushije, tukazazidiringa ubutaha. Nta mwanya nzaba mfite tubivugane ubu. Urumva ari njyewe uzaba uwufite rero, wowe heza tuzabidiringa ubutaha. Ok, nacyo tuzabivugana ubutaha, gusa ndasigarana nimero yawe. Mva mu nzara telefone yanjye hano. Bombo clap. Uyu niwe madamu wawe se? Yego, niwe. Umva, singisabiye wowe gusa, uyu mudamu w'ingagari ndava hano musabye, mwisabiye nyine tu. Ariko uzi ko wasaze wasemera akaba uwande? Nawe abo uwanjye. None si yowe ko abademu bose ari ab'umwami imbye? None si iki kimera cyo ngo ukaraga imbuzi zingahe? Uvuze ngo iki? Ngo imbuzi zingahe kugira ngo uyu nguyu umwegukane? Okay, reka ngo ukaraga ibenzi ya danje, ubundi bihwaniremo. Ngo ibenzi? Ibenzi se ni iki? Ntumbwire ko ingurube yanjye uyanze. Ingurube yanjye urayanze se? Umva, bari rimwe ntabona mu rupangu rwanjye. Sawa papa wanjye, gusa ubitekerezeho neza cyangwa umunkodesha. Mugende muvire mu rugo se. Sawa, ntacyo. Noneho zana nguhe ikinamba cyanjye. Uze kundya ikibipe, tuze gupanga gahunda y'igikwe fresh. None se umucike kuko n'inshuti imibare 10? Baviye ntubure ubwenge. Sananje. None se irambye irabigukorera fresh? Ibiki se wowe? Nyine ibintu nk'ibi ngibi. Yesu we! Wineza abana, wineza abana, wineza abana, wineza abana. Ngarutse hano gukora iki? Nje kumusezera kuko ncika sinari nasezeye. Naho ugenda. Kamwe gusa nigapfa ubusa, nikakubuza kujya muri misa. Kamwe nkamwe, kamwe nkamwe, dore nisanze ku wundi mubumbe. Kamwe kamwe gusa, kamwe kamwe gusa, kamwe kamwe gusa, kamwe kamwe gusa, kamwe gusa nigapfa ubusa. Wongera kunyiganira ingendo ndahita nkwereka. Kandi umwana agenda nka se. Okay, noneho yigumana njye nshaka indi. Bare w'isi igitima gitereho ubwo kikurenge. Wineza abana, game ndimo si shyashya, biga mu rukiga wallahi. Viye baraturangije noneho birarangiye. Bigenze bite se? Yambuze yacishe n'abandi. Yishe gute se? Nsobanurira fresh. Gahineka abandi yabaye ikikuriya ibi gaciye umugongo. What the fuck? Yumvira nka so buri murandasira ariko. Si ibyo gusa, ni abandi yanayimije kugeza ahita ubwenge birangira ihwere. Nabonye bigenze gutyo mpita nshisheni imbuzi yacu mpitayo. What? Naje kubashakaho icyoro, ntabwo naje ngo munyicire ihene. Ubu ngubu yahwereye, iraramuka ipfuye, ntabwo muri buducike n'abagabo banjye. Agahene kawundi kagenje gute? Ase wibagiwe ibyo wantoje? Papa, papa, ya hene ipfuye ndeba ngo me. Ye, ngo ngwiki? Ndapfuye we!